Abakunzi ba sinema, hari umu acteur bita Kanyombya wagacishijeho mu myaka yashize, akaba yaradusekeje cyane pe. Now, abantu benshi bagiye batubaza, baravuga abantu: "Muzatubarize amakuru ya Kanyombya, muzatubarize amakuru ya Kanyombya." Hanyuma natwe icyo twakoze muri BC, twagiye kumushakisha, twabonanye na Kanyombya, twavuganye nawe. This is what he's up to. Check it one time. Gahagaze ubundi ubu ngubu turi gusasa inzobe, ariko ntabwo tuzi ko tuyisasa neza, turi kuyisasira mu ivumbi. None se mu gihe, ariko ye mwiseka birakomeye. Mu gihe rero ubona turi aho ngaho tudafite abasponsoriste nk'uko twabivuze mu myaka ishize, ni ukuvuga ko twashishikariza Abanyarwanda kugira ngo nibuze barebe ko batugure, barebe icyo dukora niba gishimisha Abanyarwanda uko biri kose. Ariko turacyakomeza, ntabwo ducika intege kugira ngo dutere imbere. Ni mu iterambere rya filmage no gufilma no kugira ngo twigishe abana b'Abanyarwanda. Uko biri kose nabyo ntabwo twari twacika intege nk'uko mbikubwiye, ariko ikituburiye ni imbaraga n'intege. Ni ukuvuga ngo tubonye abaterankunga byo twatera imbere bihambaye nk'uko twatangiye, ku buryo umuntu atangira neza. Igihe utangiye neza usoza neza, ariko gusoza ntabwo mpfuye, nzasoza napfuye. Uko biri kose turategura. Urareba ko natembereye mugenzi wanjye, nkaba nashatse kugira ngo tuganire ku mikorere dukuramo mu byo twakoze ubushize, tugashaka kugira ngo turebe n'ibyo dushaka kugira ngo dukore. Ariko ndabizi bizashoboka, kubera ko igihe twagize ubushobozi bushize, twikuyeho ubushobozi bwacu, twikoze mu mufuka, dushobora kwereka Abanyarwanda ko nibuze filime zibageraho. Ariko twizeye ko n'ubutaha nangwa se muri future tugomba kuzagira icyo tugeraho byanze bikunze. Ni ukuvuga ko ari ni impano yacu muri rusange. Icyo nabasaba, simbasabye, ntacyo mbasabye ngo bavane mu mufuka kuko batabishoboye nangwa se batabishaka, ariko icyo mbasabye ni ugukomeza kudushyigikira no kudukunda, kuko urukundo badufitiye ntabwo rungana n'urwo mu mufuka, kuko nta Munyarwanda kuri ubu ngubu ushobora kuvuga ati: "Biriya bintu ni byiza, reka ndebe bariya bana." Usibye ko njye ntari umwana, njye ndashaje. Ubundi urebye neza ntabwo njye ndi umwana ubu ngubu. Ni ukuvuga ko abo nkoresha n'abana, ni ukuvuga ko dufite génération imwe, ariko ntabwo ndi muri génération ya Rudahigwa na Musinga nangwa ibindi, ariko rero ndi muri génération iyi ngiyi y'ubu ngubu y'imyaka tugezemo. Ni ukuvuga ngo rero abo turi kumwe tugerageza kubakorera foundation, tukabigisha, bakabishobora, bakagaragara kuri terrain, bakagaragara no mu buryo y'imikinire. Ni ukuvuga ko imikinire yabo ni myiza mu gihe tubigishije neza kandi baseruka neza. Ok, namwe murakoze rero. Ubwo ngubwo naho ubutaha, mutegereze filime izasohoka, na n'ubu ngubu turakigora kugira ngo tuyisohore nk'uko nabibabwiye.